Noneho ibiri kubera i Kigali byo ni agashya. Ndaje mbabwire uburyo inzu igeretse inshuro 24 bagiye kuyirambika hasi. Uyu musore yavuye i Burundi abwiye umuryango we ati: "Mama," ati: "Data, kanjye kwiga, nzabagezaho ibyiza mutabonye." Uyu musore azinga ivarisi, yurira rutema ikirere, ajya kwiga muri Canada. Yes, reka nangire nkusuhuza aho uherereye hose mu Rwanda no hanze yarwo. Sanzwe ngende Wickless, ambasaderi w'abadiaspora. Aho waba uneze amatwi uherereye hose, ibyo waba wagiye gushaka byose, Imana iguhe guhaha ukaronka. Niba nta mutima mubi, nta mutima w'ubugugu, kora subscribe, share, like na commentaire, tujye twibanira hano kuri Sirius TV Radio Show hamwe nanjye Wickless, ambasaderi w'abadiaspora. Nabatsindiye cyane hano, mbazaniye inkuru Uyu ni umunyeshuri w'Umurundi, yigaga muri université muri Canada. Ndaje mbabwire neza ibyamubayeho, umuvandimwe. Noneho ibiri kubera i Kigali byo ni agashya. Ndaje mbabwire uburyo inzu igeretse inshuro 24 bagiye kuyirambika hasi. Tudatinze cyane, hano mu mujyi wa Kigali, amagorofa 12, harimo n'igeretse inshuro 24, hakabamo izigeretse inshuro 15, 12. Batangaje yuko izi nzu mu kuzubaka cyangwa se zubatswe hatabayeho ubugenzuzi ngo barebe niba zikomeye cyangwa se bagiye kuzubaka hakomeye, dore yuko iyi igeretse inshuro 24, abagenzuzi bahageze inzu igeze muri fondasiyo.